Yanga erije kuno munota gatanu mukino. Waruko byari bigenze. Chabere waruhinduye. Arawuhagarika Yanga erika te mupira. Urasohoka. Oh la la. Ngaya mahirwe ya mbere. Ikipe ya Rayon Sport. Yari bonye muno yaraherejwe mupira neza n'umusore. Chabere aramureba neza n'umutwe rwose. Ibyakunda. Ubundi buryo ikipe ya Rayon Sport yaba birangiye dore ukuntu bazamutse barizamukira uriya ni Gabriel wanyereye kubw'amahirwe uyu numero 14 umupira arahinduye uwitwa Mateo Nairobi abayikubita ibitego bibiri kuri kimwe Nyandwi Saddam amatsa marashakisha Bonvis Karebe imenye imana Karebe yakwigijeyo imbere za murya yangara gushota Karebe gol imenye imana Bonvis Karebe oh la la giki gitego cya mbere bakuzi ba Rayon Sport bari bategereje ngiki gitego abanyarwanda muri rusange bari bategereje ariko kubwo umwe ariko bakunzi ba Rayon Sport nguyo Karebe nguyo nimero karindwi la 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 igitego cyiza Theo atsinze muri angle navuga yari ikomeye cyane igitego cy'ubuhanga uriya munyezamu w'ikipe ya Yanga yategereje uko ashobora kuba agiye gutanga centre cyangwa passe niyafunga poto ariho mbere y'umusore agize icyo bita ubwenge aravuze ati ngiye kubanza mushuke agira ngo ngiye gutanga centre hanyuma umunyezamu ni nkaho yatandaraje reka dukoreshe iryo jambo ntago yafunze poto ubundi ufunga poto yatera hirya ukaryama ariko kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport mpira wari warenze nibyo mpira wari warenze Theo uno munsi Rayon Sport Caveroni hindi n'umupira ngaha sakishakisha rutanga yereka aragushota corner kick ruta bwari uburyo bwiza butoye urumarije ute abakinnyi benshi batangira nyiri ikipe Rayon Sport muri uru rugamba abakinnyi bakora ariko mutsinzi anje arahagaze n'abagenzi bandi imbere za mubira cyakomeye isho tarika buba basho yatsinze igitego n'ubu ngoro nakirimo gusatira ariko imyuma igomba ko reba uburyo bwose igomeza kuhugarira kazibira reka turi shot hano ariko ni hejoro ishoti ni hejoro amusagize mu mateka Brezamoreko Gabriel Mugabo yamaze guterwa turebe gaturebe chap ejuru ah opira hagati kosoro kipe ya Rayon Sport ariko umusifuza ati imiri filimbiye mukanwa kikaba gitangira abakinnyi ba Yanga mpira muremure ku ruhande imwe Jabel ari gucenga hano Jabel ashyira umuntu umwe ku ruhande uwa kabiri utanga pass imbere za arawufata neza cyane umunyezamu wa Yanga Afrika ikina ikitwa CAF inshuro ebyiri nitabire byitwa CAF Winners Cup inshuro na gaturebe bahinduye abuba bashonga mu Jabel ona chiki Karebe afashe Karebe aragucenga Karebe acenze umwe Karebe acenga kabiri Karebe arinjira aragucenga yo kalasa ibintu biranga yari byarangiye yes gatura mu kipe ya Rayon Sport imbere zambo atar kale fute go byiza iyo ashaka no guhindukira iyo ashaka ari guhindukira cyangwa agapasa ku ruhande mugenzi we byashobokaga byombi iyo ashaka ari gutafata uyu mupira akawuhereza rutangano reka turebe no ku fly ekipe ya Yanga Africans hano iyi ku fly ku minota 48 y'umukino yahike by'imbere za bari kwaraguruka bubu mu mupira ushyira hanze
Rayon Sport! Rayon Sport! Rayon Sport! Rayon Sport ibaye qualifié! Rayon Sport ibaye tije kimwe cya kane! Rayon Sport igiye! Ikosa ni mateka! Nyuma yo kubona itike kujya mu matsinda! Noneho Rayon Sport! Irenze na matsinda noneho! Ibonye itike kimwe cya kane! Aya ni amateka! Namanye teka abanyarwanda batazibagirwa! Bira byose ndabanza gushimira Imana ko Imana nitanga n'igena byose Imana yaduhaye umugisha uno munsi turambura ikiganza cyayo ubu ngo twinjemo muri kimwe cy'akanahanga n'amateka muri East Africa niko nabivuga ko dufite umutoza wacu dufite aduhuriza hamwe ntabwo yitaye kubagiye ntabwo yitaye kuri runaka udahari ahubwo yitaye ku bantu bafite abantu bafite ako kanya niyo mpamvu aduhuriza hamwe twese akadushyamo esprit yo gutsinda tukumva ko natwe tubishoboye tukumva ko turi abakinnyi bashoboye cyane tukaba tubonye inzira imeze gutya mugiye gukora ikiraro nyuma gukora ya